Murakoze cyane nanone abakurikira channel yacu, mumeze mute? Turabashuhuje cyane. Tufite inkuru turimo turatohoza, twamenye yuko ngo hari umukobwa washatse umugabo, ngo arangije kumushaka iminsi 2, bamaze kumurungura kabiri kose baramureka arataha. Reka twumve rero, hari umuntu twumvisha ubiziho gakeya, twumve ko atubwira inkuru imeze neza cyane. Wiriwe neza? Murakoze. Twimana Jeannette. Ngaho Jeannette, tubwire cyane, ariko nawe ko uri mutoya, mbona uri umukobwa mwiza, tubwire rwose. Murakoze, ni Twimana Jeannette. Iyo nkuru y'uwo mukobwa nanjye nayumvishe, gusa ntabwo ari byiza, byatubabaje kuko yashatse nk'uko babivuze, noneho amaze iminsi 2 aravayo. Ntabwo yayikuyeyo, abo mu rugo abo ngabo nibo bamwirukanye, mama None w'uwo se muhungu. bivuze se ko niba yarongowe muri karitsiye bikagenda neza, abantu babigiye baranywa, barabyemeza, nyuma birangije aragenda? Banyweye, abantu bishimye, no mu muryango bari bishimye, umva ko yari amazeho iminsi 2. Noneho nyuma y'iyo minsi 2 niho bavuze ko agomba kuva aho ngaho agataha. None se wumvishe bavuga ko ari nk'iki cyatumye agenda buriya? Okay, mama w'uwo muhungu nyine ngo yumvishe amakuru ko uwo mukobwa ashobora kuba atajya mu mico. Imico ubwo ni iki? Ni imihango? Ni imihango. Aha, bivuze ko Bavuga ko nyine yamubwira. Ubwo se bivuze ko yamubengeye imihango? Imihango ihuriye he no kuba umuntu yabana n'umuntu se? Ngo we icyo yamubengeye nyine ni uko atajya mu mihango, ngo agende abanze ajye kwivuza, then nyuma azagaruke. Ubwo se abantu bose babimenye, cyangwa umwana umukobwa yasubiye iwabo, yatashye asubira iwabo mu rugo? Ubu ari mu rugo. Abantu bose barabizi, kandi nyine biri gusakuza. Urabona nyine ko ari kugenda ajya mu buyobozi nawe, urabona umuhungu ntabwo agishaka kongera kujya kumufatayo. Ariko ikigaragara umuhungu aramukunda, barakundana. Nyine Ibyo ari ni byo amakuru byose. tuba twumva, umuhungu aramukunda, ariko ababyeyi nyine nibo Ntabwo bamushaka. Bashatse, babonye icyo kibazo nyine bahita bavuga ati: "Ntabwo byashoboka ko umuhungu wacu azana umukobwa utajya mu mihango." Ikibazo se ubwo hari uwamupimye ngo amenye ngo ntajyamo, cyangwa ni inkuru nabo bumvishe gutyo babifata gutyo? Oya, uzi impamvu? Ngo batuye muri karitsiye imwe, noneho ubwo ayo makuru baba bayazi. Ko atajya mu mihango. Ubwo nyine ni uko byagenze, abona umukobwa ari mu rugo rero. Ya, ngayo nguko rero. Ubwo se nkawe uri inkumi, ndabona nawe umeze neza, ubu wowe wagiriye inkumi bagenzi bawe, wabagiriye iyihe nama?